nkikubona navuze atari kubundi ubone iyo tukujera nibuka ko na mbere wari inzo bariko nkabona warahindutse man nyine mbanza gutinya mutima juno nzamuririmba kugeza mpfuye ubizi n'indirimbo igiye gusohoka zabarimo nawo ga yaravuze ngo rekera kuririmba ro ngo ndekera Bahai kazi wakunza Big Town TV nkuko isonga nanye basombe furiza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese nyita Slim Jesus umugwa wa mbere witonda quiz uyu munsi rero ngangarukanye n'abakobwa babiri Joyeuse Miss Fake Darina Joyeuse ngo na Miss Fake Darina rero ukuno introducinga mumeze mute rero turashimye imana murashimye imana umeze neza kabisa nibakiwe ndi kumwe n'abahanze babiri kabisa bari batwika kandi okay nge nago ndatwika umugabo wanje ni utwika rutwitse muzi ninde muratwika mwese Juno rutwitse ikazi Joyeuse okay nso mara taratwitse bro ufite umugabo mwiza waye iri yanyinyaye noneho Darina wi duheruka gukora ikiganiro cyera cyane Wabita Joyeuse agiye gusora indirimbo waje kuyumva kimushaka kumusaba kujya mashayo Joyeuse arangiye asora indirimbo ne agashyira mu mashusho narayibonye nuko nakoga ahemuka kabisa noheri noheri niriya oya ya indi Juno niriya ya Juno ariko noneho iriya noheri noheri noneho yo kuko iriya iriya Juno ni yabakundana ahubwira noheri we yo bayima nka celebramo ewana wari yengiye ko naye nabwiriwe uyimbira kuri noheri we kuri noheri ibaze ko kuri noheri nabwiriwe nkabita umva nkava mu rugo bari gufiritiza urumva nkaca gasheni nkagenda nkagaruka nza kwiryamira ushya gasheni kavuye mu rugo bari gufiritiza uca gasheni nyina bo duturanye abo duturanye ushya gasheni nangu muhumuro w'urumva bahagaze wagaciriye he uca gasheni harya ni bikijwa ye ahubwo se yagaciriye ngo yagaca gasheni nani bikiba nsana asenga uca gasheni nyine akayira no guca kayira jaruz ko guca gasheni ara guca kayira se ntabyo narinzi ndabimenye nange zengo yacisha tureyanje eka ajya nakaba kita gasheni ko na gasheni narinzi ko isheni ari gereza cyangwa se none aho waruri waruhafungiwe Umva iyi nari mfunza kubuze gufungirwa mu muhumuro w'ifiriti utayiriye. Biba bibabaje. Wese. Umva rero. Umuhumuro wa Kigali. Nuko rero nyuma y'iminsi igihe kitari kinini aho bita Joyeuse asohora indirimbo kandi bari baramusabye ngo agushyire mu mashusho ntiyagushyiramo. Abonye rero impamvu yatumye ataragushyiramo. Impamvu wenda nuko yabonaga ibyo yakoze bihagije. Abona gana kintu akongeramo. Akuma irandirimbo no heri yo nyibyina kwa kondi nabyinye kuri Big Town imbyinira Joyeuse we. None none ari buhatwike none none nambaye rurarukanze. Sinabona sizemo batangiye kunsebya. Aba bantu niba binge ntaga ruko ne. Warufite ubwo guko naza gusebya se. Simva ngiye mandi zandinde ni umuntu. Sikaide nuramuzi. Manager wawe. Atangiye kuvuga ngo naramwambuye sha. Yaravuze ngo irandirimbo kuba yarayigiye ngo naramwambuye. Ubwo ni ukugira ngo shamana. Ibaze noneho nimba umuntu ari manager wawe akifata akajya kuvuga ngo Joyeuse yaramwambuye kandi yari ari kunsupporting. Noneho ibaze wowe a managing. Musizema ari ukunsupporting ubwo urumva byagaragara gute. None se nicyo cyakumana wari utaramenya ko managing ahubwo nyine nanjye naratinya mvuga ati nakoze indirimbo nziza bya hatari iriho ariko nawe ntiyaramfashije ariko mafite ubwoba bw'uko wenda hari igihe nazabyicuza kubera iki ufite ubwoba ko azabyicuza akubuzi kuyegera umuntu akamubwira ngo mama amafaranga indirimbo yinjije mpaho tugabane biba bigoye nyine mutara navuganya yigukorera tugaho kine mazing sa menshi ugahomba Washoye iki? Nashoye ijwi. Washoye ijwi. Ako jiza abantu babo manager ni mugashake kuzana ibintu byo gufata ngo mwishyuye inuza ngo mwishyuriye umuntu siko mama muri kumucuruza nimba ako zikuntu kuri coding abivuna biravuna byatari noneho
byakakugiriye akamara erega kwicwa no kutagira cano zacu cyarabo n'ukuntu bimubabaje wa mukobwa kwicwa no kutagira cano zacu twicwa no kutabimenya tubaye dufite tubizi nizo cano twazikorera none kwano hanze ari ababizi none babuze n'ubushobozi bwo gukora ibyo bikorwa mukora nabo babifuza gukora indirimbo hano hanze ari abantu babizi bazi gukora amacano bazi no gukora ibiki ibitekerezo n'iby'umuntu ibitekerezo by'abantu biratandukanye cyane urana mpamvu umuntu akenera abantu bakorana muri ubwo buryo bundi sibyo kugira ngo ibintu bigende neza sibyo yego umuntu yakagombye kugufasha nimba gufashe gukora igihangano cyawe kikajya hanze aka kajya n'ibindi gufasha mu buzima bice bice naho ubundi nago naba ari kukungukira nkuko naba ari kugufasha yewe se nanone yarya wenyine mu bintu waruhiye wahagira akarya wenyine kuko byibuze akanagufasha yure byibona nk'indirimbo yarinjije nk'amafaranga ngahe ntagira yinjije kubera ko nyine kuva nayikora nago ndajya mu biganiro ngo nyirangire abafana banjye nabo bayirebe uburyo bayikunda yitwa gupromote ayi barangire ati yitwa Musori Dahurina rwose ni indirimbo nziza irimo na rap byatangiye ari ugufana today ijwi ryawe ndarimira abahungu mbaraza amajoro I'm sorry, buri wese wampaye money. Nuko imeze. Wanditse indirimbo. Ese buri wanditse indirimbo ukurikije ikintu iyo mpamvu yatumye uvuga ati reka mbe umuhanzi. So ngewe icyambere. Nari nifitemo impano yo kuririmba ariko nkumva ntibyakunda pe. Nkumva kujya kuri codinga ari inzuzi. Avuga ati ibi niwe nabivuga ntacyo byambara ntinya no kubumva nyine pe. Ariko mbikunda kubi. Ngiye kumva nyine ndavuga atari komfite n'Imana yo kuririmba mbibwira nyine wo Sky Dino arambaga ati rero nagufasha konka kuri codingira kubuntu ati ukareba byibuze amubwira no buryo umwana yarwaranye nyine nkahomba arambaga ati rero reka nkuri codingire kubuntu nyi posting wenda yazabyara amafaranga ndanavuga ati ngiriyeho n'amahirwe yo guha message Kayumba Darina ndangije nyine noheriza message muri iyo ndirimbo harimo nakantu kubuzima bwanjye nyine mbega nyine musaba n'imbabazi none se nyuma y'ibyo byose ni wari ufite ubwoba bw'uko uwo bita Joyeuse yasohoye ikiririmbo kiwe abantu bose batinya ndirimbo bakamutuka natuga ko nabo bazagutuka iriya Juno se nese simbi ntagari mbi kandi abantu bari kuyisibisha ngo n'indirimbo mbe ni nabyo byiza regarega imona y'umuntu akubwira ko ikintu ari cyiza gusa urumva hari igihe abakubeshya kugira ngo ugumye ube mu bujije urumva kandi nanone umuntu atakubwiye yuko ikintu ari kibi ntamwa nyine sinzi ukuntu nabivuze nkanjye undi hano kuri undi inyuma ya kamera nkanjye uri kureba kino kiganiro cyanyu tena namubwiza ukuri ngewe umuntu ansariye akavuga ati ibintu wakoze ni bibi navuga ati wowe urandwanya agenda nishyari nkagira imbaraga kwisora bakubwiye ngo iki barambwiye ngo komerezeho kuraje ngo turagushyigikiye ibintu nyine nk'ibyo inyungu wakuye ngiye hari akantu ariko nawe barabivugaga hari akantu yiruka kuvuga kuri Big Town kari akantu ko kukwita umusitari wa buraye cyane nanjye numvishe bimbabaza birababaza nanjye umuntu anyitse umusitari na buraye mba numva bya bimbabaje akuguzi guhura n'ibigore by'ibikire turakufana urumva none akavuga ati ku Imana ishimwe baba arampana se nk'ise bwo duhuye we nakubiswe ariko wowe ntago urabimenya ngiye maje kubimenyera ngiye ntago nigeze mvuga ati umuntu ahama amafaranga wapi nyine maje kumenyera yuko abantu baza bakubwira ako ni umugisha no guhura n'abantu bakubwira kuraje ako mani hagiye nyine imwe na imwe bibabaza urareba barakubwira ati wabaye umusitari cyabaye umusitari ngo wabo ngo ufite amafaranga ngo duhe ku mafaranga watekereza n'ukuntu wataye umutwe ukumva birakubabaje umva birambabaza nkahora n'umwana urusere runyishe ngo wabaye umusitari amafaranga wavanye kwa Irene nangahe avuga ati narahombye narabiretse ibyo nakoraga nyine nkumva bashaka kunkoresha ikiganiro nkavuga ati ariko nyine bikambabaza tubwira abantu baba bazi ko mu banyamakuru tuhakura amafaranga abanyamakuru natwe baba bari kudusapotinga ngo turebe ko hari aho twagera nta mafaranga baduha wapi amafaranga nimwe mu yaduha twe tuba twasabye ubufasha nimwe muba mukwiye kubikora oya ntagari reka nkubwire buri wese n'umutima w'umuntu buri wese n'umutima wiwe
ntago turije ngo dutange itegeko mu rwego rw'amafaranga mu dusupportinge kubwo ubushobozi bwanyu mu dusupportinge kubwo imuhe zanyu mu dusupportinge kuko mufite umutima wo gufasha darina yaranababwiye ati niyo mwami byo kurya niyo mwambwira nkaza mukamba ikiro cy'umuceri niyo mwami ikiro cy'ubugari nabashima abantu mufasha ngiye naganze njuje kubisaba ikiro cy'umuceri n'ikiro cy'ubugari Icyambere se akari ukurya n'uyu mu mama ndi gusabira uko ubu ngubu nanjye nje gusaba ibyo kurya naba ndi gusebya abantu bandera ngisewe ngise ko ari njye wirera wa muntu wenge ndirera ariko njyewe ndi kugusabira nago ndi kwisabira kuko nangiye kwisabira nandi gusebya abantu bandera kuko twaburara twabwirirwa nitwebwe dukuye kubyimenyera ko akantu ko kukwita umustari ngo muduye ku mafaranga chamwana reka twebwe tujye tubabwiza ukuri wenda urabona ngiye mba narasize nimero yanjye hanze murabizi muri benshi mu mamagara mumbwira ngo mbaye ku mafaranga reka mbabwire ngo buri abastari benshi na amafaranga baba bafite nayo kuko ukuntu ngiye mu mamagara munyita umustari nayo ukuntu nta amafaranga mfite byatuma na sinzi ukuntu mu mutwe mba mbaye nkumva isinyizengurukiyewe na amafaranga ngiye na makuru rwanjye ruhande na amafaranga mba mfite ngiye mbwiye ngo ndi umustari ngo yo ku mafaranga ntayo mba mfite ntekereza ibibazo byose biri ku mutwe wanjye umva ndasaze hari n'ukuntu nanjye mora n'umuntu duhe ku mafaranga nanabuze igiceri cya senkane cya bombo y'umwana kandi ngo ndi umustari okay darina ngo akwe mu kumuhanze nize inyungu se nabashije kumva byibuze ko mfite nijwi ryiza talent nyine nabashije kubyumva iyi niryo nyungu nakuyemo yonyine rero nkeneye n'ibitekerezo byinshi by'ukuntu iya ndirimbo mwayumvishe kugira ngo mbashe no kugira imbaraga mujye kwisacinga rwose kuri Inzozi TV ubundi muyirebe yitwa Amusori Darina ubwo urumva inyungu wakuye ni uko umukonejwe irya ryasohotse iri rimeze uburyo nzi kuririmba neza urateganya kuzasohora indi yayira hari byo n'umuriro niyo rukundi umva nkaba nayisohora narayikoreye video nabanyishe nabi akareka kabisa wagufashe ku ya mbere nagufashe ku ya kabiri cyangwa ya kabiri ari rwarije babikoze ari abantu babiri batandukanye okay ngo wenda burahara hari cyo bizatanga kugira ngo ukore video sura bona bizagenda bite Darina eh nese kugira ngo ukore video bizagenda bite rero ikintu nyine bizagenda mhm kireka ngize nk'Imana wenda nkabona nk'umuntu mhm ufite ubushobozi mhm akambira tireka nkufashe gukorera video inyungu iba ibi yanjye ni yawe inyungu nshaka ntaga ari ukwamamara urumva ngiye inyungu nshaka ni ukugira ngo umwana wanjye abashe kubaho ubwo no kuvanga inyungu ye niye birumvikana nyine twese tukagira inyungu indirimbo zakora wizeye neza ko izavamo kubaho k'umwana wawe umva ni urukundo ni urukundo ruryoshye umva yireba aho se ubundi rwayirebye muri fone kare njye mu mwana w'umunyamakuru nkubwo koko umuntu afashe amafaranga akaguhereza akakubwira ngo ugende ukore video ari video nibyo ubona ukenewe ukeneye akayaguhereza akakubwira ati genda uyishyurire ari video nibyo ubona ukeneye byihutirwa akareka video naba nyiretse nkikorera igishoro ubundi yavuye mu inyungu akaba ariyo nzakoresha video ubunda ko tuvugisha ukuri nanjye nu ntago wama amafaranga ngo kandi video wumva ari ikintu ukeneye ntago ari cyo cya mbere urabanza ugahindura ubuzima aka jean rero umukobwa mwishyura video uri umukire ufite amafaranga nanjye gutanga urugero nanjye kuvuga ati umuranguriye ino telefoni yatayohereza nkamireza amafaranga nayo kubanza nkajya kubakira ababyeyi ntago nayo guhita ngura ino telefoni mfite amafaranga wampaye angahe amafaranga ufite nyine wampaye angahe ntatu ko wasanze namba siko nyicyamba akarakashwe ngese ngesimbe ari nta muntu udafite amafaranga yisuka atyo reba do ariko ntabwo nana sinda mikiriza ngo nuko umuntu ambajije urata
Ewa nuko iminsi ishira niko hinduka igi uyu mupira kambanze mbasobanurire nubwo ngiye mba njyango mumenye ko uyu mupira ni umumaje nakoreraga w'umari iyi panaro ni umukobwa uhandira Rwanda wayimburiye uko ukene niko ubona Joye sanga Joye zanye hinduka hinduka rwose ako nakubwiye ngo umunsi nakize nzagufasha mu bufasha nageze ko nzagukirurebe gise tubiyungiye umuntu atezeranye ikintu nagikore mutesha umutwe urabona arahindutse cyose ubu ngo hose kabisa ariko ahantu atahindutse ni ku mutima mutima warahageze se urahaza kumwe umutima we ni mwiza aca bugufi isura narahindutse yagiye yabaye ite nanjye nayitukuje nkikubona navuze atari kubundi ubona iyo tukujera nibuka ko na mbere wari nzo bari ko nkabona warahindutse mana nyine mbanza gutinyama ubushize wambonye kubera nyina makara aba ya ahubwo ngenda natunga mbere wakundaga imyenda y'imikara poste zawe zose wabaga wambaye imyenda y'umukara gusa none se ubona wambaye umweru rwose umva niyo wagiye uhinduka cyane ubu nambaye umweru hanyuma Darina wi isibwa ry'indimba jareza bivuga iki izina isibwa ry'indimba jareza banashaka akarekane bagende baste ahubwo babisibe mu bwongo bwabo kugira ngo isibwe kuri YouTube tutse manager wanga bisibe mu bwongo bwiwe ni wowe uri kubivuga ni uri kwishaka kubisibisha bisibe mu bwongo bwawe mana ndakwita manager wanje Sky Dynasty mana sinjya mbese Sky Dynasty we kanguka ibyo bintu ntago ari byo pe ntuyisibe okay nuko angaje ubundi hari umukobwa waje harya umukobwa mwita cyo mwita mimi avuga ko wabita Joyeuse amushinya kwa mutwara iki umugabo siyo akaje Joyeuse akabona uburyo ari mubi batuye umukobwa ngo ni mubi anwariye umugabo iki ibintu nakagaburirwe inkoko nziza ku isahani amutwara se hari ubwo yamukurubanye ngamuheke hari ubwo yamuteruye amutwaye umugabo ati akana nako shaheza kwamba gutwara umugabo wabande nge naranavuze ati ko ngiyewe mbere njyago mbere yuko mura na Juno na kintu na kimwe kigaragaza yuko na uriya mukobwa yarishire wa Juno ubundi ngiye baranshaka heke none reka nkomoze no kubuvuga ngo nagatwiko buradora imbogo mba naramubwiye nuko nari nabanjije kumwubaha ubundi Joyeuse ajya gukunda Juno kizigenda imbogo yari afite ukoresha kana kuzana ibintu byo kuburana ngo umuntu muri kumwe gereka Joyeuse bari afite ukuri wapi none se yamurebye mu bwonko abanza areba ko ari gutwikana nimbo Joyeuse urumva ajya gukunda Juno ntago yarazi ko bazahura harwe yarazi ko bazahura bose ngiye nagiye kumenyesha byamenyekanye ko nkunda Darina nzi ko bizagenda kuriye ntago yarazi ko bazahura nawe ni nk'amahirwe yabonye kugira ngo agaragarize urukundo Juno akunda none so cyangwa Bruce Melody yarazi kazahura na Bruce Melody. Oke twagiye kwikomereza umuntu ari kunderanja twa tukire kuri uwo nguwo. Kuri uwo nguwo dore imboga ibintu yavuze harimo aravuga Joyeuse ntabwo yavuze ko ikosa ryo gukunda Juno ari ikosa ahubwo ikibazo ni uko yaririmbye Juno umuntu aririmba uwakunda oya ntabwo uririmba uwakunda wese ko waririmbye hariya nawe waririmbye uwakunda yego nese ko naririmbye nese ubundi wakoze uwo kuki yaririmbye imbogo bateka nkubaze reka nkubaze ko yaririmbye nandese ko yaririmbye The Ben na Mimi kuki yaririmbye abandi bari banabimusabye yaririmbye The Ben nande na dore imbogo hari ubwo bari babimusabye The Ben na Pamela ajya kubaririmba bari babimusabye kuki yaririmbye imbogo uri wese yuko se imbogo nzamuririmba kugeza mpfuye n'indirimbo igiye gusohoka zaba ari nawe yaravuze ngo rekera kuririmba ntabwo ndekera nawe urakurekera kuririmba ngo uri muri ibyo ngibyo nawe narekera kubwejaga uravuga ngo imbogo ntitugana ntabwo byemewe ngo ntitugana ngo nyine dore imbogo dore imbogo nyine ntabwo ari ukuririmba nibyo mwigira mwese barusha kuririmba
reka nkubwire iyo umuntu abonye ateye imbere ntago aba yifuza ko mugenzi we yatera imbere ntago ibyo ngibyo twabitindaho ariko twebwe twebwe abashaka gusubiza hasi twebwe reka tubahe kuzamuka kwabo cyane bazamuke batera imbere nubwo nyine batateza imbere abari hasi yaho ako tubashyigikire tubayo courage yako ntago ari ngombwa ngo namwe mwicishe bugufi mujye hasi ngo kuko babivuze nso kwicisha bugufi nibibi na ahubwo reka waruvuze ngo mubareke ngo mwe mube muri hasi age siko waruvuze oya naga ariko nayo mvuze nge nayo mvuze ngo tubareke tubaye kuzamuka kwaba ariko nange simvuze ngo twebwe tutumanuke na tugomba guceceka tukabereka ko ibyo bavuga nta kintu bidutwaye na nicyo bitugize kuko buri uyu munwa ni mubi iyo wihanganye bibarisa Danina mwaka wa 2024 urawubona gute ufitemo izi gahunda urawifuza mechi ukuntu navuga urumva mu ntangirire nyine nko mu kwa munani mu kwa nko mu kwa 10 umwaka wa 2024 utaraza byari uburyohe gusa ariko guhera kuri noheri kuzamura igihe urangira byari bibi ndakurahiye ubwo nyine ntegereje imana ko izakora igitangaza hagati y'uyu mwaka nyine mumeze ari imbere wende ibintu bikazaba bimeze neza. Ese uje ugira inzozi? Gute? Nyine wajya wumva ufite inzozi runaka wati ndashaka kujya kuri iki kintu. Ndazigira ariko ndazigira nyine. Rero dari na iyo ugira inzozi. Icyo ni kigaragaza kuba wize biba wizeye n'Imana. Bura rero hari umuntu usanga avuga ati njye ubu sinzi icyo n'icyo sinzi nzaba ndejo akifite inzozi. Wawize wizeye n'Imana. Sho inzozi zawe ni zejo aye. Nzozi zanjye ni izihe? Inzozi zanjye ni zo kubakira ababyeyi. Dari ni inzozi zanjye ni izihe? Inzozi zanjye ni ukuzakura nishoboye umwana wanjye yiga neza atari marine nk'uko abandi bazerera. Ok. Joyeuse jo yadusobanuye ngo Slay Queen. Ibyo ngibyo ubu bizanye. Hato iyo wavuze Slay Queen wumva ari iki? Ni umukobwa mwiza ariko akaba apfusha ubwiza bw'ubusa. Yego. Yaza tugiye ko Slay Queen ari agakapu ka Queen. Agakapu. Agakapu ka Queen. Sesa nago. Cyangwa ni Slay bag. Wowe nago zire oya. Ikibazo gihari naye naje kumva ko ushobora kudasobanukiwe ibintu. Slay Queen se umwami se umukobwa umwami kazi bisobanuye umukobwa mwiza se. Eh, umwami kazi arya ni umuse. Ni umukobwa mwiza nyine. Queen ubwo ni umwami kazi. Eh, mwiza nyine umukobwa mwiza. Queen ni umukobwa ngo Queen ni umwami kazi joye. Queen ni umukobwa nakubwiye ati Queen. Ni umukobwa mwari muturanye. Queen ni izina ry'umukobwa bari batuye. Slay. Ntabwo ari we gusa wumva. Slay kabiki? Agakapu. Akaba ari agakapu abakobwa bagendana. Nyine Slay Queen ubwo ni agakapu ka Queen ni ko yavuze. Umva ukuntu bisobanuye. Slay si kitwa Slay gusa Slay oya ko Slay Queen na ukwaje jambo Slay Queen impamvu nyine karaga kapu uzitegereze neza umuntu ubugafite abari se abari umukobwa uri sexy ariko bakaba bakunda kuvuga ngo ni Slay Queen nyine impamvu bakise gutse ufite karaga kapu kitwa Slay ni Queen nyine ubugafite aba hari n'iryo agenda yambaye akenda k'imbere gusa ariko agafite utoro nkutwo Queen wacu ntago yajyaga yewe ndumiwe rero Mise nibaza Queen ni igiki Queen harya ngo uvuze ngo kuba sexy. Umuntu uri sexy yabameza tejoye. Ntago mbese. Ntago bise. Ni umukobwa mwiza utereka ibyara bike utwara twize nyine tukaba tumeze gutya akaba ari umukire urumva ariko nanone akaba pfusha ubwiza bw'ubusa nyine. Abonana n'abasore benshi. Uyu mukobwa turi kumwe so umusireye Queen. Steve byara fiti. Hoye none se arabona yambaye nka Jackie. Jackie namuse. Oya Jackie wa mutanga urugero tumwihore. Check. Ari nyine urabona yambaye nkabo. Urabona badasase. Uyu ni umwari uyu yasanga kayumba dari. Iyo jambo ngo segisi. Umukobwa uri segisi. Aba ari umukobwa umeze gute. Aba ari umukobwa nyine wambara kaberwa. Aba ameze nka message chopure. Cyane. None nase ko njye numva abantu bavuga ngo bagiye gukora segisi. Ni ibiki baba foto umukobwa ubereye nyine muri sexy hahandi mvuze turakeraho murakoze cyane ndabashimiye mwakoze kuza eh nga mubanye munsobanurire
Oi, ndavuga ikintu warangije. Ah, kuziko ari byo bagusobanura. Ni wa mukobwa nyine. Na njya numva mu mafilime ahantu ngenda nyurango bagiye gukora sexy. Bagiye gukora. Uzarebe nyine nabari umuko nyine isobanuye imibonano mpuza bitina ariko ku rundi ruhande ikabisobanuye umukobwa mwiza. Uba murakoze marata mwakoze. Ubwo iyo ufatanyije ukareba no umukobwa kuntu ameze uhita ubihuza. Murakoze cyane. Murakoze nge muneri inkunga. Kandi ndabakunda. Bagutere inkunga gukora iki kandi. Nshaka kubakira ababyeyi banjye byibura umwaka ugazasoza. Oya kubagira kubasakarira nicyo nshaka. Muneri inkunga. Cyo nicyo cya mbere mbasabye muneri inkunga y'amasengesho n'iy'amafaranga. Nanjye byibura ababyeyi banjye bazasazira ahantu heza batakivunika. Nanjye nakivunika nakicwa n'inzara murakoze nanjye inkunga mu ntera nuko nsengera nkabona igishoro cyangwa se nawe waba ugifite ugasohoza amasengesho y'abatagifite bansengeye nkabona icyo gishoro cyangwa se nkabona ibihumbi umunani by'inzumana ukanabara rwose exo tugutereye inkunga murakoze cyane exo yiturije yikwamiye ex ni umukire abatera inkunga ahubwo bizakorwa ryari yes uko musa nishima sa murakoze.